Reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza aho mudukurikira muri hatandukanye hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Iyi ni Fireta TV tubahaye ikaze makuru yacu y'imikino abagezweho hirya no hino mu nguni zigiye zitandukanye z'umupira w'u Rwanda. Nk'ibisanzwe iyo uvuze Verite TV uhita wumva Rayon Sport. Ni YouTube channel ibagezeho byinshi cyane bya Rayon Sport mu minsi yasize. Ndabyibuka hari mu mezi yasize rwose hano kuri Verite TV tubabwira byinshi bigiye bitandukanye tubatangariza amakuru abakiburi gihe kinini ngo abe. Hari mu kwezi kwa munane umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane uyu mwaka nibwo twazanye inkuru tubatangariza ko uwitwa Ngabo Robern ariho kugenda ashakwa n'ibitangazamakuru bikomeye hano mu Rwanda ndetse hari n'icyo basa nkaho bari baganiye ndetse banageze mu biganiro bya nyuma. Uyu muhungu cyangwa se uyu musore uri kushika mu myaka za 30 akaba yarahisa byanga kubera urukundo akunda ikipe ya Rayon Sport. Kera kabaye biravugwa ko agiye gusohoka muri ikipe ya Rayon Sport bimeze bite? Ese naza gusohoka muri Rayon Sport araza kwerekeza he? Rayon Sport iraza kwimikande. Ubuyobozi busha se bwaba bwishimiye uyu musore biri mu makuru tuba azaniye muri aya makuru ya imikino atari buze gutinda wowe cyusabwa n'ukubana natwe ndetse ukanda kuri iyo buto ya subscribe niba ro bwa mbere ubanye natwe like ndetse share na comment ibyo byose bitekerezo byanyu kugira ubone ko twabisomye turabirwayikinga. So niyo mpamvu rero niyo mpamvu mbere yuko dutangira aya makuru yacu y'imikino reka nkubutse ushaka gufungura YouTube channel guverinoma y'u Rwanda iri mu biganiro na YouTube biganiro byo kugarura icyo bita ama ad shatse kuvuga ko YouTube igiye kwemererwa gukora ku butaka bw'u Rwanda shatse kuvuga ko abantu bafite ama YouTube barebwa igihe ad zabazaje nta kabuza bazaba bakire. Nawe rero wakwinjira mu mubare w'abateganya kuzaba bakire mu gihe ad zabazije mu Rwanda kuko nimba uturiye buri umunyarwanda nta kindi udufasha uduhi iyo views nta amafaranga twinjiza kuri views yawe uba waturebeye ntayo kabisa. Ariko noneho ubwo YouTube izafunguye ama ad views yawe wahaye umuntu izajya imuha amafaranga. Birumvikana ko mufite YouTube channel bizagenda neza duhamagara kuri 0972 27 85 8 tugufashe gufungura YouTube channel iri strong. Tunakugira inama ya content washyiraho ndetse ikaba yanarebwa. Kuba tazi gukora content turabibigisha ndetse unabishaka tunagukorera content bigendanye n'ibyo twumvikanye tugufungurira YouTube channel ku mafaranga makeya cyane. Ni nk'ubuntu turi muri promotion kabisa isoza umwaka. Abakiriya bazahamagariyo nimero guhera tariki igitariki turiho ya 17 kugeza tariki 25 bafite igabanyirizwa rya 20%. So muyihamagare rero babafungure YouTube channel ushaka kwiga imikorere ya YouTube byose urishyura minerivare ubundi ibintu bigende neza cyane. Uri mu byo ufite umwana mutoya wamwigisha imikorere ya YouTube mu gihe kingana n'ukwezi kumwe akaba yamaze kugenda abifata ku bantu bakuru bigende n'indi mirimo mufite ibyumweru bibiri uba warangije gufata imikorere ya YouTube byose kira kitu imihembere yayo. Ni gutyo bimeze. Reka twinjire mu makuru yacu y'imikino. Tujye muri Rayon Sport. Hagataho ndakubwira ko Rayon Sport yabatarengeje imyaka 17 yatsinzwe na Apple Football Club yabatarengeje imyaka 17 ibitego 9-1. Ibitego 9-1 umutoza wa Rayon Sport yabatarengeje imyaka 17 avuga ko Apple yabatarengeje imyaka 17 yakinishije abana bakuru cyangwa se yakinishije abakinyi bakuru. Ngo kuyakinishije abakinyi bakuru ngo nicyo cyaje gutuma ekipe ya APR Football Club Under 17 yihererana Rayon Sport Under 17 ibatsinda igitego. Ibatsinda igitego kimwe iza gutsindwa ibitego 9 byose. Ubona ko na perezida mushya bwana Tadeo yarari muri stade. Brigadier General Deo Rusanganwa chairman wa ekipe ya APR Football Club nawe yarari muri stade avuga ati tuguhaye ikaze rwose wowe tuguhaye ikaze wowe perezida mushya w'umuryango wa Rayon Sport wowe bwana Tadeo. Twinjire rero muri Rayon Sport y'abagabo. Umunyamakuru Ngabo Robern
uyu mwaka mukwe hagati kwezi kwa karindwi no kwa munane nguryo nibwo twazanye inkuru ndetse iyo nkuru byabaye ngombwa ko tuyigira privé kubwa makuru nyine twari twabomoye tubabwira ikigiye gukura ngabo robuzi muri Rayon Sport ariko kubera urukundo uyu musore akunda ikipe ya Rayon Sport reka tubivuge byavugwaga ko Fine FM iri gushaka uyu musore ariko Fine FM yamaze kubona uwitwa Kazungu Clever Kazungu Claver Kazungu Claver ntaginuze kuri uyu wa mbere aratangira amakuru y'imikino atangira gukora amakuru y'imikino kuri Fine FM aratangira kurekura imiripuko kuri Fine FM nibaza ngo Sam Karenzi Regis Muramira Kazungu Clever umutasirikari abagwa mu ntega bunganira ndetse n'umwari Samira bagenda bunganira na buke buke iki ni kimwe mu biganiro ubinarebwa cyane kurusha urubuga rw'imikino rwa Radio Rwanda kuko nacyo muribuka uwitwa Sam Karenzi ari kurekura imiriro kuri Anto bari bakurikiwe n'ibihumbi bitanu live ibihumbi bitanu magana atanu urubuga rw'imikino rwagaze kure n'ibihumbi bine magana inani gutyo ikiganiro cya mbere mu Rwanda Fine FM kirimo umunyamakuru wa mbere mu Rwanda kuko yabiherewe igihembo so nibyo biganiro bibiri nyuma yuko iki mikino cyo kuri TV 10 gisa n'icya downinze gisa n'icyagiye hasi kubera bamwe mu banyamakuru noneho gisa n'igisenyutse burundu nyuma yo kuzana Kazungu Clever ubwo ibi ngi buribaza ngo turabihuriza he n'ibya Rayon Sport n'ibya Ngabo Robs uyu musore Ngabo Robern biravuga ko nyuma yo Rayon Sport ibonye ubuyobozi bushya harimo na Oswakim Jean Fideli nawe yagarutse muri Rayon Sport yagarutse kabisa Oswakim Jean Fideli ni umujyanama Heno umujyanama azajya afatanya na Gacinya Chance Denis ndetse rwose bigende neza witwa retired captain wa Yesu Jean Fidel nawe ari mu bajyanama ba Rayon Sport rero komite nshya hari bivugwa ko umusore Ngabo Robern nawe ari hafi kugera ku musozo w'amasezerano muri Rayon Sport. Akaba hari amakuru avuga ko komite yamaze kugera muri Rayon Sport itamushaka cyangwa se nyine yifuza kuzishakira uwayo muvugizi cyangwa se umuvugizi wayo. Umuvugizi wa Rayon Sport. Nyuma y'ibi byose ro kugenda bivugwa ko iyi komite igiye kwishakira umuvugizi wa Rayon Sport abenshi baravuga bati se ko twari tuzi ko uyu musore ari umwe mu basore bakunda Rayon Sport ndetse akayivugira yivuye inyuma ndetse bigeze naho yakoraga imirimo igera kurenye agakora imirimo ye yayirangiza akajya gukora n'izindi kandi ahemberwa umurimo umwe w'ubuvugizi ni umuvugizi ibyo biri muri contract ye ariko akoresha imbuga nkoranyambaga za Rayon Sport akajya no mu bindi bigiye bitandukanye akajya no mu tundi tuntu two ku ruhande two gufasha ikipe ya Rayon Sport rimwe na rimwe ugasanga niwe usobanura ibitagenda akora muri Rayon Time izo si inshingano ze izo ni za wasiri ariko nk'umuntu ukunda ekipe ni tu travel arakora byose bipfa kuba birebana na Rayon Sport bipfa kuba birebana na Murera natwe niyo mpamvu hano kuri Fleet TV nacyo tutazakora ikirebana na Murera cyose we are ready to do turiteguye kugikora we will do it tuzagikora cyose kigaruka kuri Murera tuzabatangariza amakuru yose avugwa kuri muri Murera Fleet TV tuba duhabaye rero utarakanda subscribe uruha cikwa cyane reka twigarukire nyuma y'ibi byose ro nyuma y'amakuru amaradi yakomeye yongeye gutezamo
hari motivite niherutse gukorwamo. TV10 rero tayari breaking news nyuma ya za City Radio, nyuma y'umwezi, nyuma y'izo za Fine FM, TV10 ni iriguhabwa amahirwe yo kwegukana uwitwa Ngabo Robern. Bari mu biganiro byanyu ngora za gusohoka muri Rayon Sport, arahita yinjirira ku gishushu muri TV10. Nabonye uwitwa Oswakim aganira na Munyakari Sadate, baganiye byinshi bigiye bitandukanye. Oswakim rwose uva muri politics akaza muri sport akaza muri showbiz, hari byinshi baganiye. Ariko twereka twigarukire kuri Ngabo Robs, niwe turi kwitsaho, nibyo tuzabiharira umwanya wabyo. Nakubwira ngo iyi Rayon Sport nyuma yo kubona ubuyobozi ngo igiye kuba ari ikipe iryana, ariko umwanzuro wo gutandukana na Ngabo Robern ngo ntabwo uraza kuba ari umwanzuro mwiza. Ndetse hari n'amakuru yavugaga ko uwitwa Ngabo Robs ngasa n'uwamaze gusezera muri Rayon Sport. Ayo ni amakuru ahari ngo uwitwa Ngabo Robern ngo yaba yamaze gusezera, izo ni fununu, ngo yaba yamaze gusezera muri Murera rwose, muri Murera. Ariko ntabwo twe twabona confirmed yabyo, ariko yuko radio hari ku gishushu Radio Distant TV 10 baba baganirije uyu musore akaba yava hariya muri Rayon Sport akomereza ara ku gishushu. Nubwo hari amakuru avuga ko condition za hariya ku gishushu abakozi bayo bakoreramo ngo zirakomeye cyane, ngujya gutangaza inkuru warangiza ukajya kwisobanura. Kandi uyu numwe mu bagabo, numwe mu basore nawe batajya bapfa kuvugirwamo cyane. Ntabwo wamubwira ngo watangaje inkuru ngo ujya kwisobanura kandi uri ku gitsure kiremereye cyane. So inkuru bimeze muri Rayon Sport, witwa Ngabo Robs agiye kuba bica ku ruhande rwose, nta kintu turaza kuri TV 10. Ubwo ubuyobozi buraza gukomeza kuguma ku mwanzuro uvuga ko bataraza gukomezanya nawe. Buri ngoma izana ibyayo. Ariko abantu benshi baraho barabegera bakababwira bati uyu ni umusore wakunda ikipe, you know, yabikora ne ati yabikoraga neza, ati n'ubu rero yabikora neza. Ariko izo nizo updates ziba zihari kuri TV tuba tubereyeho kuba updatinga kure kuri miripuko, imiriro myinshi cyane. Ni gutyo bimeze mu kanya rero. Ndakurarikira inkuru turiho turatuzuzanya, turashakira fact ibintu by'ibirungo biremereye cyane ku makimbirane yabaye muri Rayon Sport mbere yuko haba amatora. Ndetse na nyuma yuko amatora arangiye hari utuntu tw'amakimbirane turimo hano kuri Vite TV. Tuzaza tuvuga ibigenda ndetse n'ibitagenda. Ntabwo tuzavuga ngo dukunda Rayon Sport ngo maze ngo tuze ngo dukore inkuru zo gusikiriza gusa. No, uzaza hano kuri Vite TV ubane natwe, uzahumvira inkuru nziza n'imbi zose zo muri Rayon Sport, kugira ngo ube uri umukunzi wa Rayon Sport ariko ufite amakuru yose ameza n'amabi. Ntabwo tumeze nka muke bigenda ikagura abanyamakuru ngo baze basigirize bamaze kubona ingaruka. Twebwe hano tuzaza tubabwire all true. Nubwo umufaransa yaciye umugani w'ikinyarwanda ngo toute vérité n'est pas bonne à dire, all true not saying, ukuri kose siko kuvugwa. Ariko twe hano kuri Vite TV ugushoboka kare kuko tutamenye kare nabyo biragoye, tuzaza tukubatangiza tubabwire ngo bimeze bite. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.